abantu barapfuye kuba hari atari ikintu imyenda. tugomba gusobanukirwa abavandimwe, tugomba kumenya ko kubaho kwacu nta wundi tubikesha, ni twebwe ubwacu. ariko hari abantu bacyumva ko tugomba kubikesha abandi. Reka nkubwire, kubaho kwacu, we should fight for our own survival. Ibyo ngibyo mubizirikane, mwabimenya gute? Haba hari imbaraga haba hari Uburusiya, hari Ubudage, hari Amerika, kubaho kwacu mbere na mbere nitwe. Ni inyamaswa y'inkazi, nimwe mu nyamaswa z'inkazi, nubwo bavuze ngo imondo ntiyenderanya, ariko ntabwo bavuganye nayo ni nk'ijya yenderanya. Oya, imondo yakurya. Hari imondo yitwa gute mu Kifaransa? Serval. Mu Cyongereza? Bimbwira ko serval. Ntabwo nyizi rwose, niba yitwa mondoski. Simbizi. Mondoski. Abasa kuko wigeze kumbwira ko uri umusesenguzi. Ntabwo nigeze kubwira ndiwe, ariko urasesengura uko ibintu abyumva. Kuko sinari mbizi, narabikumva nyura bibwira. Bitavana ibyo uyu munsi turi kuwa mbere, ngeni Ken Simfre wacu nk'ibisanzwe, Mutabaruka nawe arahabaye. Le bonjour monsieur Mutabaruka. Ça va? Ubwo batureba mwese mushaka kutureba kuri Facebook, ubu ngubu tuba duhari Facebook live. Yes, dutanga ibitekerezo bitandukanye. Hanyuma ngo reka nkubwire ko byaba byiza cyane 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 winjiye mu bibazo byawe ubimbaza. Ibibazo byanjye bite mpera Igoma. Igoma se habaye? Hari inama y'abakuru bagera kuri 5, harimo Paul Kagame w'u Rwanda, harimo Tshisekedi wari wayitumiye, Chilombo, akabamo Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, harimo Pierre Ndayishimiye w'u Burundi wari wanavuze ko atazaza, harimo Lorenzo wa Angola, ndetse byaravuga ko na Congo Brazzaville ashobora kuza, ubwo ni wa 6. None iyi nama yasubitswe by'ikitaraganya. Hafi ya bose bavuze ko kubera inama y'umuryango inteko y'umuryango w'abibumbye kuri wa 2 bose bari busy. Bose bari busy. Okay. Bayimura umunsi bayishyira ku itariki y'agateganyo ni 23 cyo gukora z'uku kwezi. Ariko icyo ndi gutekereza nshaka kubazaho ni kuri President General Ndayishimiye wavuze ati ngiye ntabwo nzaza mfite ibintu byinshi byo gukora, kandi nawe mu bibazo yari arimo bishaka kuba izingiro ry'ibibazo. Utekereza ko iyi nama ari kuzagera kuki Ndayishimiye atayirimo? Okay, icyo nshaka kugira ngo nkubwire, iyi nama yari kuba ari inama iteye ukwayo. Kubera iki? Nge naza kwifata cyane cyane ku bibazo cyane cyane by'u Rwanda n'ibihugu by'ibituranyi, kuko ntabwo ushobora kuvuga Uganda uyu munsi wa none ngo wirengagize imikoranire yayo hafi n'u Burundi mu kibazo cy'umutekano kireba u Rwanda. Aha ngaha rero ututirengagije simbizi neza, ariko my instinct, imitekerereze yanjye n'imyumvire yanjye, ntekereza yuko ifatwa ry'abantu nka ba Sankara, aba bandi bose bagiye bafatwa, Barusesabagina, hari ikintu gikomeye cyane mu bijyanye n'imyitwarire y'ibihugu by'ibituranyi ku mutekano w'u Rwanda. Ibi rero byose bivuze ko hari amabanga azameneka, byaze bikunze hagomba kuba cyangwa se yatangiye kumeneka. So ibyo byose rero iyo birebeye mu ndorerwamo za politiki, urareba ugasanga byaze bikunze harimo gukavaringa. Umuntu akavuga ati okay, ariko kugira ngo mbizemo reka mbivemo, kandi n'ibintu hari byinshi bitari buhavugirwa. Absolutely. Kandi ntekereza yuko uko biri kose, who can do that? Bishobora no kuba hagati y'abakorana n'abandi bashaka kuvuga ati reka tubigire gutya, tubigoronzore, tubikeneye tubifyanye. Hari n'abandi bari bavuze nagiye mbyumva mu basesenguzi, burya abasesenguzi twita mpuzamahanga rigiye bagwa ku ijambo, bavugaga bati aho gutumira cyane cyane wa Congo Brazzaville, kuko wenda nawe hari impunzi wenda kumutumira afite icyo byavuga, ati ahubwo bari gutumira Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania, kuko nashobora kuba mu bibazo hano, ariko akanatumirwa Edgar Lungu, kuko impamvu babivuga kugeza uno munsi. Reka babwire ijambo rimwe, please, ndashaka kubaza wumva hano umusesenguzi nshobora no kuba ntameranya nawe, ariko umusesenguzi asesengura uko abyumva. Kuko umusesenguzi si ngombwa kubyumva. Impamvu y'iyi nama mbere na mbere irareba ibibazo biri mu baturanyi. Kugira ngo uzane Edgar Lungu byaba bigiye gufata indi ntera politiki, kandi wenda kugeza uno munsi bivugwa ko Edgar Lungu byaba bitari ukuri, byaba ari ukuri, bishobora gufatwa nka hiyase, ibyo kuvuga ngo amabwire n'amagambo, ibyo birashoboka. Rero kugeza uno munsi gutumira Edgar Lungu nonaha byaba ari escalation of the problem. Ntekereza byaba ari nko gufata ikibazo ubwacu ukakigeza ku yindi ntera kitagakabaye kijyaho. Ntekereza ko ibyo Edgar Lungu ni ibintu bisaba diplomasi iri hejuru, rimwe na rimwe abanyamakuru badashobora no kumenya hagati y'abakuru b'ibihugu. Bure ntutekereze yuko
ibyavuzwe amakuru yose avugwa mu bubanyi n'amahanga ntabwo ajya ateshwa agaciro. Twagiye tubona iretire iturutse muri perezidansi ya Zambia yamagana ibyavuzwe na Sankara n'intumwa zabo zaje twajya twumva ibya Rusesabagina ukuntu bimeze ukuntu utamenya. So kugeza uno munsi ibintu bya Edgar Lungu byo ntekereza yuko bidashobora no kuza imbere mu zuba, binabaye byaba ari amabanga ashobora gucocwa bikazandikwa mu mpapuro zahishwe zishobora kuzamenyekana nyuma y'imyaka 1000 tutanakiriho. Ndacyakubaza kuko wigeze kumbwira kuri umusesenguzi. Ntabwo wigeze kubwira ndiwe ariko nasesengura uko ibintu byumva kuko sinari mbizi narabikumva nyurabibwira bitavana ibisaba ko ari bigusubiriyemo ndiwe. Okay. Utekereza kandi ku giti cyanjye by the way umusesenguzi ku giti kigo ni uvuki ukuvuga ngo sesengura birambuye ntabwo sesengura ibyo abashaka kumva bumva. Sesengura uko mbyumva mbese ntabwo ibyo n'umudihuje. Okay. Tubona ko no kumva gusesengura nka byanga kuko ntaho wandega. Umusesenguzi ukwepa mikoro rero nawe burya bivuga kumwiga. Ese Dr Karambiza araho? Si muheruka. Okay, dukomeze. Ntabwo muheruka kuko nje sinzi uko nteye. Ubijya gutanasubiza nsubiza mu ntabwo muzi simbizi kwa. Shaka kubaza utekereza ko ikibazo cy'u Rwanda n'abaturanyi gishobora gukemuka Zambia itavuzwemo? Impamvu bikubwira uti niye kuko ushaka kuzana Zambia waretse se nka kubwira impamvu nyivuga niba nyivuzemo nuko twumvise ba Rusesabagina imikoranire yabo n'u Burundi kandi si Rusesabagina nka Rusesabagina ni ya mashyaka niyo n'amahoro yayo tukumva Sankara wakoranaga n'abajya bafashwe mbere barimo abamaneko bakuru yivugira Zambia kandi uziko abamaneko bakuru no bavuga ku Burundi. Utekereza ko igihugu cy'u Burundi niba kiri muri icyo kibazo aricyo cyonyine na Uganda byaba mu kibazo gusa cyangwa n'uruhererekane rw'ibihugu? Icyo nakubwiye ubundi iyo twiga ibijyanye reka dufate ngwingere ebyiri. Hari ikintu cyitwa phenotype na genotype. Iyo ugiye kureba phenotypically Uganda n'u Burundi bishobora kuzamo, genotypically Zambia n'ibindi byose bikaza n'ibirenza aho ngaho n'ibyo utaruzi. Icyo ushaka kugira nkubwire, iyo abantu bishyize hamwe bakavuga bati tugiye kurwanya ubutegetsi bakenera allies, ariko hari abaza bakagaragara bakajya ku ruhembe bakigaragaza kuri front line bikagaragara bakabaha logistic support, bakabaha aho bashobora kwihisha recruitment n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Muri iyo cadre rero niho haziramo Uganda n'u Burundi ndetse na Kongo kuko barahakorera, sibyo? Iyo uje rero muri babandi badashaka kuzamo indirectement, aribyo nakubwiye ko abo bantu rimwe na rimwe hari igihe guhinduka kwabo bishobora koroha, ariko hari n'igihe nanone ibintu byabo bishobora kubaho hagati mu rwego rwa diplomasi mu rwego rwo hejuru ku buryo na press itamenya ibyavuzwe hagati y'abo bantu. Rero tuvuze gutya rero aha ngaha rero ntekereza yuko mbere na mbere nta mupaka Zambia ihana n'u Rwanda. Icyo nicyo cyambere ugomba kumenya, ariko bitavuze yuko idashobora kuba yajya gufasha abatifuriza neza ubutegetsi buriho mu Rwanda. Iyo tuvuze gutya rero, iyo tuvuze nko ku Burundi, sibyo, cyangwa Uganda nayo ibara imibare myinshi. Aha nicyo kintu ntekereza yuko uyu mutego uramutse uguwemo n'abarundi waba ari umutego mubi cyane. Mbaza uti gute? Uganda sintekereza nari nabikubwiye, simbona Uganda ishobora gufungura front line nguze kurwana n'u Rwanda. Ntibishoboka. None si muri aka gace turimo ninde wafungura urwo rugamba akemera ko rugera hagati yacu nawe? Ndacyakwereka. Simbona none na Uganda ishobora gukora erere militaire nagira no muri diplomasi yo kuvuga ngo igiye gufata abantu bakora ibitero byo twita hit and run, genda urase nurangiza wirukanke nkabira twabonye biva Burundi. Uganda ntiyabikora kuko irabizi, urabyumva neza. Ibi rero Uganda Museveni ibyo akora byose abikora abizi ndetse mu mayeri yo mu rwego rwo hejuru, urabyumva neza. Kuvuga ati okay ndakoresha Burundi nka proxy, sibyo? Hanyuma bo bemera abantu baturuka iwabo, abantu bave mu kibira
baze barase mu Rwanda bisubirireyo, kuko ijye no kora n'imiterere ya Kibira n'u Rwanda bisa nkaho bifatanye na Nyungwe, ku buryo byoroshye no kubata abantu kandi tubazi wenda baturutse muri Kongo, ako kadurubaye ko cyane amabandi cyane kuvuga ngo akadurubaye ko ngo abantu wenda baturutse muri Kongo baraza biyinjiza mu ishyamba rya Kibira bajya kugaba ibitero shuma mu Rwanda baragaruka, ibyo ngibyo uwo ari we wese hari uburyo yabihakana mu bukiribanya bwa politiki. Ariko kuri Uganda ayo mahirwe ntahari, ntabwo bashobora gukora iyo rero. Niyo mpamvu kugeza uno munsi ukuboko kwabo k'uburyo bukomeye cyane bakoresha neza kwaba ari i Burundi, kuko ntibagira iyo nama mbi Tshisekedi ngo abe yabikora, biragoye. None se rero icyo mubwira mpamvu mubwira Zambia uno munsi kuvuga ngo ugiye kwizana mu biganiro nk'ibi ngibi ubwabyo bishobora no kwica n'umubano wari uhari ucumbagira ariko wenda uhari, ku mpamvu iyi icya mbere kuzamo byahita bigaragara yuko yemera yuko ibyo ikekwaho ibikora. Icya kabiri kuwifuza ko Zambiza byaba izindi nzira zarananiranye, kuko kugeza uno munsi mu bihugu uko bikora si ngombwa kushakisha abanzi benshi ahubwo gushakisha allies benshi, kuko birashoboka uyu munsi ko umuntu umwe ashobora gutana ariko nyuma yo kumwigarurira bikaba byiza akaguha n'amakuru utaruzi. Niba koko uyu munsi hari koridori yari yose abantu bacamo, niba koko I repeat this, ibivugwa kuri Zambia byaba ari byo yarafashe ibyo 150 ikayaha abarwanya leta y'u Rwanda, hakaba hari uburyo leta y'u Rwanda yakora icushije mu nzira zose zayo zishoboka, byaba ari ibiganiro hagati y'umukuru w'igihugu ku mukuru w'igihugu, kuko hari byavuze ko ari umukuru w'igihugu ashobora kuba ari sympathizer w'iyo mitwe wenda bitewe n'uko n'ubushuti wenda bafitanye n'ibindi, sibyo? Ariko atari polisi yashyize ahagaragara mu bubanyi n'amahanga bwo kuvuga ngo icya gihugu n'icyazo tugomba kukidestabilizinga, akabikora ku giti cye. Birashoboka ko abakuru b'ibihugu bashobora kuvugana ko ati muvandimwe urimo urakinisha iki umuriro kandi uri muri nyakatsi n'urugero, ibi bintu wabivamo, yakubera imfura akavuga ati ibi bintu wenda nari narashutswe mbivuyemo kandi abikwijeje, ibyo ntacyo bisa. Rero kufata umuntu uyu munsi ukamuzana mukiri mu tubazo nk'utu ngutu natwe ibihugu byombi bitemera, nubwo bitazabifata ngo bigukire ku mugaragaro, burya diplomasi politiki ni ikintu gikomeye mpuzamahanga. Icyo gihe rero uyu munsi wa none simbona Zambia ishobora kuzamo hariya, ko kuzamo kwa Zambia mbere na mbere byabiciye umugani yuko bishobora kuba koko Zambia ifite ikiganza mu bikorwa byo guhungabanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Twumve ko Zambia tuwe tuyise ku ruhande, kutazamo kwa Tanzania bibona ute? Kuza Tanzania no munsi yibereye mu matora yayo, iri muri campaign zayo. Nanone kuzanamo Tanzania uyu munsi wa none, Tanzania yazamo nk'umuturanyi wenda mu gufasha kureba ntabwo uyu munsi ndi bukategorizinge Tanzania muri class imwe n'igihugu cya Uganda cyangwa Burundi, please ahandi tubyumve kimwe. Ibishobora kubaho Tanzania ishobora gukora ibintu mu rwego rwo hejuru cyane mu buryarya bukomeye cyane, ariko ntabwo yavuga ngo uyu munsi ngo nayo ngo yavuga ngo dutanze free passage cyangwa se dukoze ibindi bitandukanye muri ibi. Reka ngaruke ku bundi buryo, ariko ishobora kuba coordination center mu buryo bw'amayeri yo mu rwego rwo hejuru. Reka ngaruke mu bundi buryo. Tanzania ntabwo ndayirekura uti kubera iki? Yohereka guta Museveni yatangiye mbere avuga ko ari busy nawe, hari ibintu muhangayikisha arimo ashobora kuzaboneka cyangwa ntaboneke muri ya nama y'igoma. Ari muri Tanzania, ibyo ni uburenganzira bwe kujyayo, it's none of your business. Reka tuvuge mu bimuhangayikishije wenda yavugaga nibyo kujya muri Tanzania birimo. So reka tureka kubirebera muri no angle, ko kugeza uno munsi hari ubucuruzi, hari igihe cyabayeho mu mishinga imwe hanyari muri Northern Corridor yagombaga kubaho, yagomba guhuza u Rwanda pipeline n'ibindi. Museveni arabiboroka abicishya muri Tanzania, ariko kugeza icyo gihe byibaze kugera aho ngaho, aha nabyo aba basaza bombi politiki yabishekeje ntiri open. Ubushake byari bifite bimaze gushyuha cyane, bigeze ahantu nko gufura asa nk'ashyiraho pause. Kugeza uno munsi wa none ntawamenya, kugeza ubu ngubu biragaragara yuko iyo pipeline nayo isa nkaho nayo yari yarakwamye. Ubu nibyo nabo ngira ngo arwanya kugira ngo arebe niba noneho ikintu ushaka kumfasha buri yareka kwambara agapfukamunwa ko byose. Niba ushaka kuzaho aka gapfukamunwa yagiye akambara, urabona ko n'umurinzi barakambaye,
n'abandi basirikari nka bane nabonaga impande y'imodoka ye bari bakambaye ariko nta mutanzaniya ukambaye. Noneho muri iki cyumweru gishize nibwo hari humvikanye John Paul Magufuli avuga ati ari kubwira abatanzaniya bari bari ahantu arimo kwiyamamaza ati ko birirwa bavuga ngo udupfukamunwa hari utwo mwambaye bati ntatwo, hari icyo mubaye ntacyo, ko birirwa bavuga ngo kuguma mu rugo bari abantu bari hakurya ntavuga bari hakurya nitwe ubwo ni mutabaruka nawe ntukajuzana ibintu nk'ibyo. Mubambaro ashobora kuvuga abanyakenya, ashobora kuvuga abagande, ashobora kuvuga n'abanyarwanda, twese tahazari dufata kuri covid zenda gusa nyine umva icyo shaka gushaka no kwifata ngo nyine niwe aravuga ati please koresha imvugo abwo aravuga vuga ko avuga mbwira kuri umusesenguzi utavuga ibyo umuntu ashaka kuvuga ishaka vuga uti ni ibihugu byo hakurya ashobora kuvuga none se nabikuramo natwe turimo vuga uti abavuga ibyo bihugu byose kigali vuba mbirondure komeza aravuga ati twe turi guhinga tukeza ibyo barimo barahinga muhinge mushyiremo imbaraga ejo bundi ndabizi bariya birirwa mu rugo birirwa bambaye agapfukamunwa bazaza kubigurana tubibahendera ariko natwe turahinga guhinga nta mirimo yo guhiza yigeze hagarara. Icyatandukanye ni style buri gihugu cyahisemo kandi buri gihugu gihitamo uko gihangana n'ibibazo byacyo. Tanzania niba yarahisemo systeme yo kutambika abantu upfukamunwa, kudafata ingamba izo arizo zose, abantu bakayirwara ubwabo bakayikira, hari ibihugu by'Uburayi byayifashe. Tumvikane iki nashaka abantu bacyumve. Igihugu nka Sweden uyiso mwanzuro bafashe umwanzuro umwe, ibihugu n'Ubuholandi the same. So nukuvuga ngo kuba Tanzania yahitamo ikavuga iti twebwe covid mbere na mbere niyandura abantu bazayandura bayirware bayikire ariko ntabwo tuzafunga ibintu babihisemo, niko guhitamo kwabo nk'igihugu. Uyu munsi nta babibanengera kuvuga ngo rero ngo abaturage babo wenda icyo ntemera cyo nukuvuga ngo abandi bahinga bazicwa n'injara, no, akazi karakomezwa ariko gakomezwa ku rwego runaka sambamba n'ibyo abantu bifuza ko birindamo iyi ndwara. Ku ruhande rumwe rwa Magufuli kubwira abaturage ibyo babwira nibyo yahisemo agomba kubaha polisi yabahaye kubera iyihe mpamvu. Ubu uyu munsi Magufuli ibyo yafashe bibaye bibackfirinze abantu bagatangira gupfa nk'ubushwiriri, nta nubwo yahita yegura ashobora nta nubwo yatekereza kujya kwiyamamaza. Rero abagomba guseringa icyemezo yafashe mu gihe isi yose yafashe ikindi cyemezo, mu gihe abaturanyi bafashe ibindi byemezo akavuga ati twebwe twahisemo gutya, agomba kubiseringa. Rero ku ruhande rumwe kuba bivuga afite uburenganzira ni mu gihugu cye. Kuki utekereza ko ari iki gituma akoresha amagambo nyamukiranya mipaka? Kuko aravuga ngo sisi hapa tuna corona inaenda kukoronera huko. Ibyo avuga gukora amagambo nyamukiranya mipaka ni kugira ngo yumvikanishe polisi ye ko ariyo yari ikwiriye ko mu gihe cya campaign. Urabyumva? Ibi bintu avuga bijyanye n'ibihe. Ubundi hari igihe politics ibiri mu kirere igurumana, nicyo gihe barimo muri Tanzania. Urashaka ko agenda avuga ati corona izatwica? No, it can't work like that. N'uwishwe na corona ntabwo yamutangaza kugira ngo bitamugiraho ingaruka. So uko kwitica abantu muri Tanzania, no, they die. Shiri shaka kubyumve pe. Hana vuga ko yarangiye. No, gupfa barahari harabo igice. Yarivugiye ejo ati twarasenze umerarangiye gendiyo. Reka imvugo z'abanyapolitike bitewe n'igihe barimo uzajya uzitondera cyane. Uyu munsi wa none ntago tekeza muri Tanzania ibyo barimo ntago waza narakubwiye nti Burundi ntibazafata icyemezo na kimwe mbere yuko batora. Ubu baragerageza barakaraba tazari zirani ngo atari cyane ariko byaje nyuma y'amatora. No muri Tanzania ntiri gutangaze nyuma y'amatora bashobora kugenda bafata utugamba tumwe na tumwe, ariko nanone ibyo bavuga scientifically kugira ngo umuntu abone immune nabyo birashoboka. Hari abantu bo yakwica bamara kuba bose bayandura bakayikira umubiri wabo bakora ubwirinzi nyine bakabaho, kuko n'ubu ngubu hari n'abayirwara ikikiza batabapimye. Twiharabura iki? Twebwe ibyo twahisemo nibiriye, hari igihe risk tutayishobora wenda bitewe buri gihugu cyose kigira amahitamo yacyo, nta gihugu kiyoborwa nk'ikindi. Yende rero hanyuma nigeze kubwira ko ikindi bukubaze atari kubaza amoko y'ibisimba cyangwa se ko ibisimba byageze ahantu cyangwa byagize gute, akoresha kubaza ku cyo abantu bafata nk'uburenganzira bw'inyamaswa. Ejo bundi muri iki cyumweru twasoje mu mpera zacyo hariya kwitaba hagaragaye imondo. Yaragaragaye abantu birirwa bikingiranye mu nzu kubera ko imondo uburyo amabara yayo ameze y'uruhu rwayo imeze nk'ingwe.
abantu baba bati n'ingwe birwa bikingiranye mu nzu. Nanavugishe Kamili wacu ba iriya yatinye kujyayo, yambwiye ko yari yagiye ku Kanyaru, ariko njye nabanje gutekereza ariko nawe yamenye ko icyo gikoko ntawe upfa kukisukira akaba yibereye mu rugo ahantu cyangwa se mu kandi kazi. Abaturage batabaza inzego z'umutekano, ziraza, ibinyamakuru byose byabyanditse kuri Kigali Today biriho ndetse n'amafoto y'imondo yishwe. Ese ubundi imondo iraribwa? Ntabwo imondo iribwa, gusa intare iraribwa n'ingwe. Uyiriye se yagutwara iki? Turya ihene tukarya inkoko n'ibindi. Abanyarwanda burya hari ibintu tutarya ariko hari ababirya. Dukomeza barya imbwa ntibarya biriya. Ngiye uri kubona agana ku mugongo, agana inyuma hari igisebe, ni ukuvuga ni isasu, igikomere barayirashe. hakoze ko iba ari ndende no mu gihagararo ni karekare, urumva. Hanyuma nabonye umwe mu bakora mu kwirengera inyamaswa wavuze akora description yayo, avuga ko ubundi igira umutwe muto ariko n'amatwi maremare kandi manini, ikanaba ndende. Buriya amatwi ngo nigimara umwanya munini cyane ihumirije, ariko burya iba yamaze kumva ahantu hari akanyamaswa. Iyi ni inzima, ikiri inzima kunguko. Ubona ko ihora imeze nk'ifite icyaka. Zose za nyamaswa zose zihora zakirwa kubera inyama ziba zirya cyane. Ku iki ni ikiryanyama, ni ikinyamajanja, kandi urabona uko ibara ryayo rimeze, ntabwo abaturage bari kuyibona ngo bavuge ngo singwe. ariko se buriya ni ingwe ntibitandukanye. Iyi ni ingwe nyine, iyi ino nikurikiyo ni ingwe iyi ngiyi, urumva. Iyi ngwe cyane urusama kuko mbona nini cyane iyi ngiyi. Iyi ni ingwe. Abaturage icyo turi gutinda, iyi niyo mondo. Iyi ni imondo, ubona ko niteretse amaso wagira ngo ni Kanyirahuku. Rega twose zose ziri mu bwoko bw'injangwe, ni za big cat. Noneho icyabaye urabona ko bayirashe, nabo bakeka ko yaba ari ingwe cyangwa igisamagwe cyaje mu giturage. Icyakurikiyeho ku mbuga nkoranyambaga, nkanjye mfite message zirenga 200, abantu benshi bavuga ati yagombaga gufatwa igasubizwa mu ishyamba. Bose bakayifata gute, ngo ukuntu bayirasa ikinya ngo igasinzira, ngo nkuko bazana zangwe bakuye South Africa, ngo cyazankura burya bazirasha ibinya, bakayisubiza mu ishyamba. Ishyamba riheze buriya riturutse he? Ntawamenya aho yarivuye ko amashyamba dufite manini abamo ibisimba nk'ibi ngibi no mu Kagera bayiterekayo. Abandi bakavuga ati no, uwo mwanya wo kujya kuzana ibyo binya ko ntawe umenya igihe umujinya w'inyamaswa cyangwa se igihe cyayo kigeze cyo gukira umuntu, yari kuba imaze kwangiza bangahe. Abandi bavuga ati ese abaturage ko bari bikingiranye mu mazu bari kuguma mu nzu bikinye kugera sangahe? None ikibazo ufite ni iki? Ikibazo rero kuri izo mpande ko ebyiri zisa n'izihanganye, bamwe bati yagombaga kwicwa, abandi bati yagombaga gufatwa ikajyanwa hariya mu rwego rwo kurengera inyamaswa. Nabonye n'umupfumu uvuga ngo abantu bakubita icyuhagiro bayishe ngo barahemutse cyane, ngo hari ibiri bibaza kubabaho. Yajya kuyifata se wowe uri ku ruhe ruhande? Reka nkubwire, ibi ni ibintu biri simple kuri njye. Twe twabonye ibintu byinshi cyane, twabonye za dinozoro. Dinozoro yibonye zipfa. Dinozoro ni kuko Imana yayibonye. Rero ntabwo none rwose ndi bugiye gukora discussion y'imondo. Icyambere ni kimwe, icyagomba kubahirizwa ni uburenganzira bw'abaturage mbere na mbere no kudahungabana kwabo n'ituze ryabo. Byararengewe, ababikoze mu buryo bwa nyabwo, yagombaga kuraswa. Ndabishoje. RDB no umva nkubwire, icyambere ni umuntu, ukuvuga ngo nta n'umuyobozi we wese wari kureka ako kanyamaswa akakomeza kuzamura amatwi yako karya ihene z'abaturage. Urabyumva neza, kari mu kureba abantu birukanka bifungirana, ariko aba ni abanyabwoba koko, urumva? Uranyumva neza? Abantu ntabwo bahunze inyamaswa, bahunze uruhu rwayo. Buretse nyine tubyumvikane, aka kantu rimwe na rimwe nzorora n'injangwe iyo buriya bwoko ndebe ko baziruka, urumva? Hanyuma akantu uzakorora. Sinkunda inyamaswa muri rusange, nkunda imbwa gusa, kandi nyine nkunda ikintu kimwe, umutekano, urumva? Icyo tuvuga rero ngiki, kuba yaravuye hose kaza mu baturage, byari biteje umutekano muke mu baturage. Inyamaswa yego uburenganzira bwabo bwubahirizwa iyo ziri, niyo mpamvu umuntu agiye kuzihiga bamufata bakanamuhana,
urabyumva neza, uranyumva cyane. rero kuba yari yaje mu baturage kandi ishobora kubateza ibibazo, akaba abantu nabo rwose kandi ishobora kubateza ibibazo, ibyo ndatekereza yuko ubwabyo byari bikwiriye yuko mbere na mbere babanza gusekiriza abaturage n'aho bari, uranyumva neza, kuba barayirashe ni nacyo cyagombwaga no gukorwa. uburana rero ko bakoze sakirego kurasa inyamaswa yari kugenda akayifata, kuko byatangiye kumenyekana, ngenda byumvise yari isanzwe yidegembya hariya yiba inkoko yiba ihene, yes, bari kugenda bakagenda bakayifata, utaragwa amaboko yagomba kujya kuyirengera. nanjye buriya nubwo abantu benshi nabonye basa n'abayirengera, ndi ku ruhande rw'abayirashe. No, icyambere ntabwo yari yahunze, yari yaje kwiba. Iyi ni inyamaswa ntabwo igira ubwenge ngo ube wayikubita inkoni igende. Ni inyamaswa y'inkazi, nimwe mu nyamaswa z'inkazi, nubwo bavuze ngo imondo ntiyenderanya, ariko ntabwo bavuganye nayo ni nk'ijya yendera. Oya, imondo yakurya. Harya imondo yitwa gute mu Kifaransa? Serval. Mu Cyongereza? Bimbwira ko serval. Ntabwo nyizi rwose, niba yitwa mondoski. Simbizi. Mondoski. Ubwo bizi mu Cyongereza ko yitwa mbwire. Twabisacinga turaza kubibona. Kuko rero ubwo twajya ngo tuvuge uko umuntu abyumva, uko impaka zaravutse ziba ndende. Ariko tujye tuvuga ikintu tunareba impamvu ikintu cyakozwe, kuko nabo ntibari bayanze ngo ibe ku butaka bwacu. Reka nkubwire ijambo rimwe, icyambere ni abaturage. ubwo wumvaga ayifitiye urukundo rundi yari kugenda akayifata, kuko amagani bari kuvuga ati mubari kubivuga hano ntihagira umanuka yifata ayijyane mu ishyamba. Urumva kandi n'ababivuga cyane nabo itari ibereye mu rugo, sibyo? Ubu itari ibereye mu rugo. Okay, twagiye ahandi mu gihugu cya Libya. Uzi ko kimaze iminsi mu ntambara hagati ya General Haftar arwanya guverinoma bivugwa ko yemewe n'umuryango w'abibumbye. Haftar akaba ashyigikiwe na Misiri kuko yaramushyigikiye ku mugaragaro, n'ibindi bihugu bimwe na bimwe bitidekara, ariko Misiri yari idekaraye. Hakabamo n'abacanshuro baturuka mu bihugu bitandukanye za Chad, za Sudani no mu bindi bihugu bitandukanye, harimo n'abava muri za Syria na hanyuma guverinoma yemeye ikaba ishyigikiwe na Turkiya, ko nayo yari idekaraye ku mugaragaro nk'iyatumiwe. Ubwo wenda ifite n'ibindi bihugu biri inyuma bitavuga ariko bishobora kuba bihari. Hanyuma mu minsi ishize bari basinye amasezerano ko bahagaritse imirwano y'igihe gito, bavuga ati turebe ko twajyana imishyikirano ibintu birangire. None abaturage ubu ngubu bari mu myigaragambyo ikaze mu bice cyane cyane biri kwa Haftar. Bavuga ati tumerewe nabi, ubukene biri tuzonga, ahantu twigeze kuba dukomeye tumeze neza kubera peteroli yacu, none iri gukiza aba chef de guerre, twebwe ba seigneur de guerre, twe tumeze nabi, ibindi bihugu bikuza kutwiba, tumeze nabi. Menye bakumbuye Gaddafi. Iyo nabibona ute? Icyo ntekereza n'ubundi bari baratinze, kandi abanyalibiya babonye bahirika Gaddafi kuko Gaddafi yari atinywe kurusha Haftar. N'ikimenyimenyi na Haftar ku giti cye yahunze Gaddafi. Rero inkoni ikubise mu cyebu yirenza urugo, kuko nawe yagukubita. Ya Serval mu Cyongereza de Savo, nkuko wandika Serval n'ubundi niko wandika n'iki. Niko kitwa. Urumva ko ntabimenye. Dukomeze muri vocabulary yo narayi koko bayitarutse, nta interest mbifitemo. Dukomeze. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bakoriye Gaddafi babibona, Gaddafi utari mu bugeranyije n'aba ba warlords. Kugeza uno munsi wa none Haftar yaraje arabafata abashyiraho iterabwoba n'ibindi, ariko ntekereza ko atabarasa. Ikindi cya kabiri, Haftar natekereze neza arebe niba koko atinjiwemo nk'uko Gaddafi yinjiwemo. Icyo nicyo ntekereza, kuko barabona yuko kujya mu ntambara yeruye bazahatana na Egypte n'ibindi bihugu bakabarasa pe, leta ibona ko itajya gufata ahantu kwa Haftar ikoresheje intambara, byo ntibyakunda. Ariko gukoresha abaturage bakivurumbagatanya bagakora biriya, nicyo kintu cya mbere gishoboka kandi kinumvikana, kuko abaturage hari ibyo batakibona, nta kazi gahari, nta central government hari ngo wenda ngo ni leta gishobora no kujya gufata imyenda n'ibindi. Uyu munsi Haftar ibyo yabona bikomeye yahabwa ni amasasu n'imbunda n'ibifaru n'ibyo bindi byo batwara, barabitwara bakamuzanira ibirasa kurusha ibyatunga abantu. Nta n'umwe umuzanira umugato w'abaturage, ahubwo baramuzanira amasasu. Ibi rero abaturage ubwabo
cyane cyane mu bice afite byanze bikunze biroshye kubamobiriza no kwanga intambara no kwigaragambya ndetse na mbere bakaba bashobora no kuba banamwirukana. Ikiri bugarukeho ni iki rero, Haftar biramusaba ubwenge buhanitse cyane kugira ngo yongere agarure imitima y'abaturage. Icyari bukore n'ubwenge bukomeye cyane, ntubaze ko ari bugenze, kuko ndashaka akoresha reaction y'ingufu za gisirikare aririwe ntaraye. Cyambere araruzinga allies be, ariko icyashoboka allies be ni ukumufasha ku buryo agarura uburyo humanitarian activities zikaba, abantu bakivuza, agafungura vuba amashuri, bagakora uburyo, bakabona uburyo form of exchange of goods and services, bagakora amabanki, bakoresha amafaranga ya Egypt, bakoresha amadiramu ya United Arab Emirates, ariko bakora. Hari ikibazo nabonye mu bantu bari ku ruhande rwa Haftar habamo Vladimir Putin cyane. Putin iwe ku matora y'inzego z'ibanze yabaye ku munsi w'ejo, ubwo les regionales tugahita nayo inzego z'ibanze buriya y'uturere wenda cyase muno mu ntara, byagaragaye ko asa n'utorohewe kuko ya popularité yari afite mu baturage yaramanutse. Kugeza ubu ntabwo abantu bari kumenya neza icyatumye popularité imanuka, ariko yaramanutse. Wabivanye ku kihe gitangazamakuru? Ni byinshi byabivuze, si buri hari ikintu ndetse nabashije kujyayo, ariko hari byinshi nshaka kugira ngo nkubwire. Ibi bitangazamakuru byitwa ko ari western media igihe cyose, ahubwo sinzi impamvu nuzajya wumva icyo bavuze kuri Korea North, icyo bavuze ku Burusiya, uzajya ubanza ubwawe ugira ibindi binyamakuru ureba uhuze. Urugero, ibyo bintu barabivuze, ariko ndebye ngewe ku kinyamakuru cyitwa Russia Today basa nkaho bakora reaction kuri ibyo bintu, nza gusanga ibintu bavuga ari ibintu by'ibihimbano. Baragenda bagafata agatsiko k'aba opposition babo bakereye hariya, harimo na wabo bagiye kwifuriza mu Budage ngo yarozwe n'abandi batandukanye, bagafata ibintu nk'ibyo ngibyo, bagafata ibintu bagashaka kudemoniza. Iyo bashatse kuguteka kugukaranga bakoresha ibirungo byose bashatse, ariko icyo mubwira cyo ndashaka uperereze, baragushutse. Nanjye ibyo bintu ndimo mbireba, genda ujye mu mijyi nka za Sochi, urumva, urebe ahantu nka za Kaliningrad na muri Siberia ntago na ahantu ntekereza yuko politike yaho iragoye, urumva. Kandi tugiye kuvuga burya Siberia tuyifata nk'ahantu hafite semotonomy n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ariko harahari. Ariko niyo tujya kureba Uburusiya banza urebe n'ubundi cyatumye muri Siberia bamanuka cyane ni uko guverineri waho yatawe muri yombi. Ibyo ni ibyo noneho atawe muri yombi, abaturage bo bakamushaka. Ibyo biraho icyo ngiye kuganishaho si ukuvuga ngo yamanutse maze ndacyakomeza. Ni ukuvuga ngo iyo urebye rero, nujya kureba ukareba imijyi nka za Sochi, ukareba ahantu nka za Kazan, ukareba Kaliningrad, ukareba imijyi nka St Petersburg, hano muri iyo mujyi uri very crucial important, hano ari wa Putin, urumva. Ukaza ukagera muri no mijyi nka za Moscow, urumva. Ibyo ngibyo uzitegereza usange Putin aracyari hejuru hafi ya 80 ubwo uyu munsi wa none. Aba bantu bagenda bagafata utwo dutsinda tw'abantu b'abamekonta, niba ari abantu 100, urabyumva neza, bitwa ko barwanya leta educated from the west, abo ngabo bakabaha tension irengeje iya miliyoni 100 z'abarusi. Reka bavandimwe nako tugomba gusobanukirwa, ntabwo tuzabaho kuko abandi bahandi bifuza uko tubaho, tuzabaho uko tugomba kubaho kuko ariko tugomba kubaho. Ubyo nashaka kuba yes. Rero ndagusaba nuzajya wumva ibintu by'Uburusiya, ndagusabye rimwe na rimwe uzajye wihaga numara kubibona, urumva, ugende urebe televiziyo. Ngiye nkunda kuruta n'izindi televiziyo zose zo hakurya. Ntuzarebe wenda ishami ryo mu Burusiya, uzarebe ishami rya Amerika cyangwa rya Europe. Iyi hese Russia Today. Iyo ni Russia Today. No, barigenga. Niyo umva uyu munsi wa none ngiye nemera yuko ariyo televiziyo n'abanyamerika bashaka kumenya ukuri bareberaho. Ntacyo icyo sinacyo nayishatse kukubaza.
noneho njye nashatse kwereka ko kwa Putin ibyo biravugwa Ibyo noneho Putin afite ariko se wakumva nyine uri guhita usubiza Putin araganje ntibona gushuka niba urebye kuri France 24 cyangwa kuri CNN cyangwa ahandi Putin araganje wemeze ko muri Siberia yamanutse kandi imbere yari hejuru Siberia impamvu zirumvikana muri Siberia nakubwiye ko hari cause iyo twakwita just cause urumva kubera icyo cyabayeho ariko nanone ntabwo ari munsi y'icya kabiri sinaho nashaka gutinza nashaka kwereka ko no muri Belarusi naho ashyigikiye uriya mugabo aramushyigikiye nyine kandi uriya mugabo nawe ntiyorohewe ibyo abantu bose Putin yashyigikiye ntiborohewe byanatumye uyu munsi uwo mugabo arajya kwa Putin arajyayo nyine ejo wabonye iby'ingabo zizakoze ninde uzamukoraho se ejo wabonye iby'ingabo zizakoze zarashaki zizabikora se kangahe reka mbwira ijambo rimwe kurasa mu mujyi bagakubita abantu reka mbwira ijambo rimwe njye ndashaka mbwira abantu bakabasonyora n'imodoka uwo murindi w'abanyaburayi abantu iyo imported democracy abantu bagomba kuyitondera I do tell people democracy reka mbwira ijambo rimwe Putin azakomeza kumushyigikira asyonyoza abantu b'imodoka reka ngusobanurire azajya mukura amaboko nawe reka ngusobanurire nta muntu ushyigikiye ko abantu bapfa ariko nanone abantu bamwe bagomba kumva ko urwigana rwamushushwe rwamaze abana b'imbeba mu rubariro turabyumvikanaho rero ibi bintu iyi demokarasi igamije guhindura ubutegetsi no kuvanaho kwitamo kw'abantu kubera ko hari inyungu ziri hidden by the way ibi nabyo ni agasuzuguro ibyo ndashaka kubyumve uyu munsi wa none sintekereza yuko demokarasi ibereye abadage ari ibereye abarusi demokarasi ibereye abanyarwanda si ibereye abagande as simple as that tugiye gusoza ngo uravuga ati iyo nyamaswa bagomba kuyifata kuko nayo ni ikinyabuzima wasanga rero isigaye mu Rwanda barakobeshya impongo turazujuje cyane impongo imondo turazujuje kabisa aretse ko aho yari iri ntabwo yari igomba kuba ari hwiri undi ati mwaramutse mudukorera ubuvugizi abakozi ba Royal Express baratwirukanye nta nimperekeza ariko ibyo bintu narumvise ngo bafite contrat y'amezi abiri contract delay ya contrat niba yarameze gukuye kerwe nuko amunani ariko bahemba bakagenda rero nicyo ariko se contrat y'amezi abiri yo wabaha engagement letters amezi abiri ariko no kutagira contrat cyase nk'umuntu wageze kubwa ujye kwamamaza ngo ninjye gusinya contrat y'ukwezi kumwe ntavuga se baguha invoice hanjye hano nagiye gusaba gasoko barambwira ngo twagomba ngo kuba amazi iminsi 15 ngo umugene mukora ngo dusinye na contrat iyo contrat yara ntabwo ngo iminsi nizashira tukisinyara ni hatari abantu bari kuvuga ibintu byinshi bijyanye n'iby'ubuhinzi twiberamo hano kuko twigeze kuvuga Tanzania uzi ko havayo umuceri n'ibiki byose ariko si honyine uba na Bugarama muri yo usibye na Bugarama njye ntekeza ariko ibintu bya corona wenda kakana kahagarukeho bikwiriye kuduha isomo rikomeye cyane cyane ryo kureba ibikorwa imbere mu gihugu uburyo bihabwa imbaraga zidasanzwe yes nubwo dukeneye guhahira n'abandi ariko byibuze imbere mu gihugu twe tumeze neza yes undati bonjour ati hariya ku muhima mwavuze haragowe babaca amafaranga buri munsi kubera ko bo bagendaga ku ijambo rya RDB ubwo ntibarengana kandi nuko amasaha tujyana nyaro bavuze ko tubivugaho nabyo undati urubambingwe zindiro turamenyesha abandi bashya bashaka kwiyandikisha ko bazaza tukabandika ibyishimo bikaba intego hano hari umuntu wambazaga ikintu kimwe ambaza ngo uburyo mbona iherezo rya Putin none se iherezo rya Putin rizaba nk'irya General Stalin na Lenin ntose hari ikindi azitaba Imana bamushyingure period ariko ntago bantu rega zikambwira ikintu kimwe ngiye rwose mfite n'ubushobozi nazo nsabira Putin buri gitondo nkamushyira imbere y'Imana kuko hari ibintu byinshi ariko ntago muzagasuzuguro k'abanyembaraga imbaraga ziri mu mujyi umwe buriya naba nawe yarahugurutse aravuga ati ntago muzajya mupyonyeza abantu ibi ikintu cyitwa bipolar ni ikintu gikomeye cyane ikintu cyane tuzaganira the strategic balance of power ni ikintu cy'ingenzi cyane ariko simvuze umuceri no mu Rwanda urahari ariko message umutanzania none se umutanzania reka mbwira abanyarwanda ikintu kimwe mbere yuko muri umuceri wa Tanzania ntimwaryaga
hari ikintu kimwe abantu bagomba kumenya s'il te plaît nta nuvuze ko utaza wariyakitinze ku ijambo ryavuzwe n'uriya mugabo ariko mu gihe waba ukoreshejwe nk'intwaro what can we do ibintu byawe gusa bavuze ngo bahagaritse imyembe yabo abantu barapfuye kuba hari batari ikintu imyembe tugomba gusobanukirwa abavandimwe tugomba kumenya ko kubaho kwacu nta wundi tubikesha ni twebwe ubwacu ariko hari abantu bacyumva ko tugomba kubikesha abandi reka nkubwire kubaho kwacu we should fight for our own survival ibyo ngibyo mubizirikane mwabimenya gute haba hari imbaraga haba hari Uburusiya hari Ubudage hari Amerika kubaho kwacu mbere na mbere nitwe twagiye rero reka tugende